imboga zihura kunda guhangana n'impatwe ndetse na karizo ni imboga bita artichaut zinakenerwa n'igihe umuntu agwaye umwijima ni imboga zitwa chou de Bruxelles yarangiza na amashu mu bwoko bwera nk'igiti kirekire cyane banane ubwo ni imineke orange na amaronji fraise ni inkeri pome yo nakarusho igenzura impatwe ikagenzura n'impiswi ubwo nuko ko ari ibintu bikomeye cyane ni nka tungurusumu iyo ufite hypotension irakongerera imbaraga waba ufite hypertension nabwo ikongera ikagabanya umuvuduko nabi ku ngingo ya kane batubwira ngo ibyo bita constipation et hémorroïde iyi ndwara nayo ikunda gufata abakuze nubwo n'abatoyi bafata yarangiza ni impatwe ndetse n'akarizo. La constipation et les hémorroïdes sont souvent liés car ces deux mots ont les mêmes origines. Bisa naho bijyanirana impatwe n'akarizo kuko bikunda kuba mu karere kamwe cyangwa se bikomoka hamwe. C'est une certitude que ces affections apparaissent plus souvent au troisième âge qu'à toute autre étape de la vie. Abakunda kuyigwara babashaje, il est donc fondamental de connaître le moyen de les éviter. Ni byiza ko abantu bamenye ko bahunga karizo ariyo bita hémorroïde na constipation ariyo mpatwe. Iyo abarundi bita kugumbiza yarangiza elles sont en grande partie dues à des modes de vie et à des habitudes. Abenshi cyane babiterwa nuko babayeho qui une fois changer peuvent prévenir ou les corriger. Buryo bahinduye imibereho byabafasha cyane. Cette unité donc consacrée aux moyens de prévention et de traitement les plus notables des maladies fort gênantes. Cyane cyane amateka agiye gukurikiraho ugomba kumenya neza ngo afasha abantu bose cyane cyane izi ndwara zombi zigweho. Comment prévenir et corriger la constipation? Non umuntu yakosora te impatwe dore icyo yakora boire plus de liquide ugomba kunywa ibinyobwa byinshi. Un homme de poids moyen doit boire en dehors des repas un minimum de 7 à 8 verres d'eau par jour et une femme de poids moyen 5 à 6 verres. Umugabo ufite ibiro byo ku rugero rwiza akwiriye kunywa ibirahure 7 kugeza ku 8. Umugore bagiye kunganya ibiro yarangiza nawe akanywa ibirahure 5 kugeza kuri 6. Ubwo ni uburyo bwiza bwo kwirinda impatwe no kwirinda karizo. Ingingo ya kabiri, se rendre aux toilettes car besoin s'en fait sentir. Igihe cyose ukubiwe ntukazimanganye uvyo ugenda. Ni nayo mpamvu umuntu ajijutse ahantu hambere ugeze mu migi ya kure hatari iwanyu ikintu cya mbere ubanza kugera nubwo yaba ari umujyi w'iwanyu igihe wageze ahantu hari gare yubanza ureba ibintu bibiri bikomeye. Ureba aho bituma ureba aho barira ubwo restaurant EWC noneho byo cyangwa se toilette yarangiza ibyo ujijutse utaramenya ibyo ubwo se nuhagera ushonje uzariraye ubwo se nuhagera ugiye kwituma uzabigenza uti. Ibyo byombi biragenzurwa nacyo biri mu mbaraga y'ubujijuke. Ni bibi kuba gutura hano umugi wose wabutuye mari kubutaza aho bituma naho barira. Yarangiza ku ngingo ya kabiri yo kuvura iki kintu aravuze ngo se rendre aux toilettes ingingo ya 3 prendre suffisamment de fibres kurya ibyo kurya bigira ururenda bworoshya mu nda byoroshya mu nda. Les fibres ajoutent du volume au sel. Iyo umuntu arya ibyo kurya bifite ururenda cyangwa se byoroshya mu nda bituma umuntu yituma neza. La meilleure stratégie est de manger des aliments riches en fibres et en état naturel. Byaba byiza rero umuntu ariye ibyo kurya bikungahaye kuri ibyo bikururuka cyangwa se binyerera bikoroshya mu nda. Ibyo se ni ibihe? Fruit mu mbuto ni ibi. Ni imbuto zitwa poire ubwo nabari mu mahanga bazabizirikane. Banane ubwo ni imineke. Orange na amaronji. Fraise ni inkeri. Naho ibindi la pomme et le gratteur intestinal qui corrige aussi bien la constipation que la diarrhée. Noneho pome yo nakarusho igenzura impatwe ikagenzura n'impiswi. Ubwo nuko ko ari ibintu bikomeye cyane ni nka tungurusumu iyo ufite hypotension irakongerera imbaraga waba ufite hypertension nabwo ikongera ikagabanya umuvuduko. Urumva ko haba hari ibintu byagiye biremwa Imana ikabiha undi. None pome nuyirya ufite impatwe uzituma neza, nuyirya ugwaye diarrhée uzituma neza. Yarangiza urumva ko ari tunda byiza cyangwa se urubuto rwiza. Mu mboga mu kurwanya constipation
na hémorroïde ukeneye légumes mu mboganizi ni artichaut, chou de Bruxelles, haricot vert, bete et oignon. Imboga zihura kunda guhangana n'impatwe ndetse na karizo ni imboga bita artichaut zinakenerwa n'igihe umuntu agwaye umwijima. Ni imboga zitwa chou de Bruxelles, yarangiza ni amashu mu bwoko bwera nk'igiti kirekire cyane bagasoroma utuntu tumeze nk'utubuto mu mbavu za kuri buri shami kuri buri kibabi. Yarangiza umutonore n'imiteja byo bita haricot vert. Yarangiza nabyo birakenewe cyane. Imboga bita bete ndetse na onyo, ibyo byose ni imboga ziribwa umuntu agashobora guhangana n'impatwe ndetse na karizo. Wenda twihutira kuzagera aho turangiriza faire de l'exercice à l'air libre, uzajya ukora imyitozo hari umwuka mwiza. Gatanu, être régulier, consacrer un moment précis et régulier au mouvement intestinal. Ugerageza gukora imirimo ituma amara yawe ashobora gukora neza, que ce soit le soir ou le matin, kubikora mu gitondo nimugoroba, aller aux toilettes et rester jusqu'à obtenir la défécation. Mujye mugenda maze mwitume, yarangiza bise birakwiriye ko wituma kumva kurangije. Fuir le stress et la préoccupation, ugabanya guhangayika, ugabanya n'imirimo. Les fortes tensions et la préoccupation continuelle sont des obstacles à la motilité intestinale. Iyo umuntu ahora ahangayitse, cyo mu bwenge bwahoramo intambara y'umuriro, iyo ahora ahugiranye mu mirimo itaruhuka, amaherezo byonyine ubwabyo gusa bifite icyo bitwara koroha kw'amara. Vous devez donc les éviter. Abantu bahora bahangayitse, ava kwigisha akaba ari kubwiriza, yava kubwiriza akaba ari kwandika, yava kwandika akaba ari mu mashini, yava akabagiye mu nama, bene abantu bakunda kwituma neza kuko banyunyuza muri bo bakikamura akirangiza. Ati ajouter des aliments laxatifs à son régime alimentaire, ongera ibyo kurya byoroshya mu nda bigatuma umuntu yituma neza mu mirire yawe. Certains aliments ont un pouvoir laxatif particulier sans effet néfaste. Hari ibiribwa bimwe na bimwe bifite icyo bimara mu koroshya amara kandi wabirya n'ibyo bitwara. Ibyo ni nka ibinyomoro n'amaronji. Icya munane, découvrir aux plantes laxatifs. Ni byiza gukurikirana ibyatsi byoroshya mu nda. Bavuga ngo il existe des excès de plantes médicinales aux fortes propriétés laxatives qui peuvent substituer aux médicaments. Ati hari ibyo kurya byavura ariko bifite imbaraga, ariko bavuga ngo ibi bavuze ngo ibyo ntabwo turi bubyitaho cyane ko bitaboneka henshi. Bavuga ngo faire des massages abdominaux. Ni byiza ko abantu bagerageza gukandakanda inda yabo, cyane cyane nk'urura runini ruhereye hejuru y'amayasha, ubwo rukazamuka rugana mu ibondo, rukazakatira mu mukondo, yarangiza rukongera rukinjira mu ibondo ry'ibumoso rugana mu rwitumiro. Urwo rurukanda rutuma rworoha. Ntabwo mvuze ngo urukande cyane, ahubwo ntuvuga ngo ingingo ya 9, frottez ou faites-vous frotter doucement à ventre pendant 10 ou 15 minutes avec des huiles essentielles de romarin ou de luzerne en effectuant des mouvements circulaires dans le sens de l'aiguille d'une montre. Ati byaba byiza ko hari amavuta wasiga kunda, hari gukanda inda yawe buhoro buhoro cyane, hari kuyisiga horomare byo ngibyo gusa. Ibyo ndagira nti ubwo tutagiye kure cyane ndio ati wabwirwa n'iki se ko ufite ikibazo cya hémorroïde. Vivre avec les hémorroïdes, les gens affligés d'hémorroïdes vivent dans un contexte très incommode. Babayeho nabi. Bwa mbere icyambere kibaranga douleur dans les n'importe quelle position assise. Umuntu urwaye hémorroïde yicaye yihengetse, yicaye yemye, aho yakwicara hose arababara. Douleur intense lors de la défécation, de l'évacuation des fesses. Biramugora cyane igihe akaribwa iyo ari kwituma. Gatatu, difficulté à prendre un bain ou à conduire. Kwiyuhagira cyangwa kwicara mu mazi cyangwa gutwara imodoka biramugora. Perte de sa part difficile. Iyo yitumye hariga yituma amaraso, produisa tache et douleur. Bishobora gutera gusatagurika kandi ukaribwa. Gatanu, irritation et pruritus constant autour de l'anis. Kumva buri gihe harimo imvururu cyangwa kumva usa naho uri kuryaryatwa mu rwitumiro. Acte sexuel incommode et douloureux pour la femme. By'umwihariko igitsina gore bagwaye hémorroïde ntabwo bishimira imibonano niyo bayigize barababara. Rero kubw'ibyo ndagira ngo au cours de la maladie conduit à des situations graves. La chirurgie ethnique de cours pour les éliminer. Kubagwa hari biba bikenewe cyane, mais si les causes persistent,
les hémorroïdes réapparaîtront. Ariko nibaramuka bakubaze ibigutera hémorroïde ukabikomeza byanze bikunze uzakomeza kurwara. Rero reka twerekeze ahangaha kuri uyu musozo, ariko twitaye ku ijambo ry'Imana ryashatse kutubwira ingingo nakunda ko mwajya muzirikana kugira ngo nibura buri wese abashe kumenya. Turiho mu gihe cyo kumenya neza ibyo twakora. Indwara ni nyinshi zivuzwe hariya, igihe tuba dufite ntabwo cyazirangiza, ariko reka twifurize umuntu wese kumenya neza ngo byanze bikunze iyo ukunda Imana ukunda n'ibyayo, iyo ukunda ibyayo urikunda, iyo wikunda ukunda n'abandi, iyo ukunda n'abandi ugira amahoro, iyo ufite amahoro ugira ubuzima, iyo ufite ubuzima n'ubwenge buraza, kandi iyo ufite ubwenge imbaraga ziraza. Niyo mpamvu aravuze ngo bigende bite rero, yaravuze ngo le pouvoir de l'amour, imbaraga y'urukundo, ne permettez pas à votre sentiment de dégénérer en méchanceté. Ntukemere ko kubabara kwawe kubyara ubugome. Craignez que votre blessure ne devienne périllante et ne vous suggère des paroles venimeuses. Uramenye niba hari uwagukomerekeje uzirinde ko bizabyara igisebe kirimo uburozi qui contamine ceux qui les entendent. Uramenye utazasohora amagambo akomeretsa abayumva. Que votre esprit et l'esprit de celui qui vous a offensé ne soit pas envahi par des méchantes pensées. Uramenye intekerezo zawe n'intekerezo z'uwagukomerekeje ntukazemere ko zihinduka ibibyara ubugome. Exposez-lui votre point de vue avec humilité et sincérité. Jimwereka aho yagukomerekeje, aho yakubabaje wiyoroheje kandi umubwiye akari ku mutima. Le ciel tout entier s'intéresse à l'entrevue de celui qui a été offensé avec celui qui s'est égalé. Iyo ugiye kwikiranura n'uwagukomerekeje yarangiza wasitaye, ijuru ryakwegera. L'huile de l'amour a dissipé l'irritation. Amavuta y'urukundo atamura uburakari occasionné par la faute rwatewe no guhemukirwa. Iyo ukunda wa wundi waguhemukiye ariko ukaba ushaka kumukosora wicishije bugufi, amavuta y'urukundo azaza. L'esprit de Dieu a une cœur, urukundo umwuka w'Imana azunga ya mitima. Et les douces mélodies se font entendre au ciel. Iyo uwaguhemukiye mwikiranuye maze amakimbirane akabaho, mu ijuru bararirimba indirimbo zo guhimbaza Imana. Konti par l'amour, nta kindi cyadutera gutsinda kwigarurira ibihugu by'umwuka kiretse gukunda. C'est ni la terrestre ni la naissance ni la race. Ntabwo ari imyanya turimo ku isi, ntabwo ari uko twavutse, si ubwoko bwacu, ni le privilège religieux qu'il faut de nous, des membres de la famille céleste. Ntabwo aribyo bitugira abagize umuryango w'ijuru. C'est l'amour et l'amour qui embrasse l'humanité tout entière. Ikintu kizatugira ab'ijuru gusa ni kimwe, ni urukundo rukunda abantu bose nta mupaka. Iki kizatugira ab'ijuru. Muri aya masaha rero reka tugire urwo rukundo. Muri aya masaha rero reka twite ku byatuma amagara yacu amazima, ubuzima, imico myiza, kubingira akamaro ku isi. Gukorera ubugingo buhoraho izahora ari intego y'abantu bose bazi ubwenge kandi bashaka ijuru. Imana ibiduhere mu izina rya Yesu, amen.